Let's go. Kwerinda coronavirus mu Rwanda birakomeje banyarwanda banyarwanda kazi ete cyago nemoje chamazi murabize kibasisi yose none dore kigeze mu Rwanda umva rero nemoje chamazi nese yose dore rajetinga mu Rwanda si ho twaje tinyuka tukirinde tubigeza duca koga amazi meza n'isabune nebwo buryo bwo kukirinda Sohozanya mu biganza no no guhoberana no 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 ama dress ama push ama kissi ibyo ngibyo bikirazira ubu ngubu no gupeperana ubu ngubu no gupeperana ubu ngubu no guterana kissi ubu ngubu hagezwa hava kissi no musaza ubwaheruka inaha mu karere ka Kirehe yasize atubwiye ngo twirinde coronavirus ni gutya twirinde coronavirus koga amazi meza n'isabune gusohozanya mu biganza ibyo ngibyo tube tubihagaritse twirinde coronavirus koga amazi meza n'isabune gusohozanya mu biganza ibyo tube tubihagaritse twirinde coronavirus koga amazi meza n'isabune indwara yahereye mu Bushinwa iragenda yuzura Aziya itega indege yinjira Afurika none dore iri mu East Africa mu Rwanda rero banyarwanda tuyirinde tubirira duta koga amazi meza n'isabune hebwa buryo bwa mbere bwo kwirinda kugira isuka ahantu hose hose mu maduka dore mu mihanda buri hantu hose hose tugombwa kugira isuku mana yagezaho tabara iyi si yabonye ndabona igiye kurembuka ngaho tabara abahungu bawe ipfubyi zisi twirinde coronavirus koga amazi meza n'isabune gusuhuzanya mu biganza ibyo tube tubihagaritse twirinde coronavirus koga amazi meza n'isabune gusuhuzanya mu biganza ibyo tube tubihagaritse twirinde coronavirus koga amazi meza n'isabune gusuhuzanya mu biganza ibyo tube tubihagaritse hands on the blue.